mwishuri rya LFFS rero aho twiga twigamo ibintu byinshi ariko twigamo no guhunika ibisigazwa by'imyaka kugira ngo tuzabigabure mu gihe cy'amapfa dufite inzara ariko birimo n'igaburo ry'amatungo kuko birakamisha iyo byumye zirabirya zigakamo mbere twagiraga amata make ugasanga umuntu aragiye inka nyinshi zigera muri 70% ariko ntabone na litiro 20 z'amata ariko umuntu ufite inka 5 nangwa 10 aragiye mu rwuri rwe ashobora kugemura litiro hagati y'ijana na 80 ku munsi hari n'abamaze kugeza litiro 200 tutaramenye FFS twari mu icuraburindi rikomeye ntabwo bakamaga inka uburyo bishakiye imiti amara gutera inka ukagemura ibyansi bagakama bagakamisha uko bishakiye na tutarabona ibicuba numva ko twari dufite ikibazo ariko twabaza kubona ibicuba bidufasha gukama neza umusaruro wacu kugera ku gusanyirizo bitatuvunye bitatugoye kandi afite isuku rero iyi stoke ni iy'abanyamuryango b'iri tsinda aborozi ba karama ubu buri muntu wese wahinze ubwatsi yasaruye imbuto tuzihuriza hano muri stoke mu kwezi kwa cyenda twiteguye yuko umushinga wa RDDP utugurira noneho amafaranga akajya kwitsinda gusiya tugerageza gukora umunyu w'ibiro 2.5 uyu tugurisha 2500 uri yamaze kubereka tugurisha 5000 nagiye mu itsinda ryacu kagira amata mworozi banyimba kikiraro tubiraga mu biraro bitapavumye bitageze ugasanga inka zimeze nabi ariko ubungubu inka zacu zifite amasuku zirya neza zinywa neza zikaryama heza LFFS yankuye mu bukene sinaguriraga igitenge siniguriraga amavuta byose nabisabaga umugabo ariko ubungubu aho ngereye mu itsinda twarizigamye nk'abadamu tumaze kwizigama dukusanya amafaranga tugenda tugurirana intama kwebwe twararebye nk'itsinda tumaze gukusanya amafaranga tumaze kugira ubwizigame turavuga tuti tugomba natwe gukoresha uko dushoboye kose gukusanya aya mata tukajya turayakusanya natwe tukayacuruza tukiteza imbere